Waba ukoresha inanasi neza? Ni ibihe binyobwa cyangwa se indyo wakora ukoresheje inanasi? Usibye kuba iryoha mo imbere, buriya n'ibishishwa byayo bigira intungamubiri nyinshi. Nongeye kubaha ikaze inshuti za The Buzz 250, ubaye uri mushya nabwo ni karibu cyane urisanga, wibuke gukora subscribe. Reka turebere hamwe icyo dushobora gukora twifashishije inanasi. Ni byiza kandi ni ngombwa ko intoki zawe aho ukorera n'ibyo ukoresha biba bisukuye. Inanasi igomba kozwa kugeza aho nta mwanda n'umwe usigaraho. Nifashishije rero akaroso ko mu gikoni kugira ngo noze inanasi menye ko umwanda wose washyizeho. Turakora ubwoko bubiri bwa jus cyangwa se imitobe. Ubwa mbere nubwo turi bwifashishe ibishishwa by'inanasi tukongeramo tangawizi. Jus ya kabiri iraza kuba irimo karoti na beterave cyangwa se beetroot mu cyongereza. Mu gutangira rero umuntu abanza agahata inanasi. Ibyo bishishwa ubishyira ku ruhande mu gisorori kugira ngo uze kubasha kubikoresha. Ya nanasi uba umaze guhata, urayifata ukayikata duto duto, warangiza ugashyira mu gisorori, ugatereka ku ruhande, ugakomeza n'indi. Ubu guhata inanasi byarangiye. Twamaze no kuzikatamo udupande duto duto nk'uko umubireba. Iki ni cya gice gikomera kiba hagati mu inanasi, nacyo turi buze kuvanga na bya bishishwa. Ubu ngiye gutunganya tangawizi turi buze gukoresha. Gushyiramo tangawizi byongera umumaro iyi ji ifitiye imibiri yacu, kubera ko hejuru y'ibyo tuzi kuri tangawizi, ibi bishishwa nabyo bikora ibi bikurikira. Tangawizi rero ndayikata duto duto, umuntu ashobora kuyirapa cyangwa se akayisekura. Nindangiza gukata tangawizi, ndahita mfata cya giti gikomera cyo mu inanasi, nacyo ngikatemo udupande duto duto, hanyuma byose mbishyire mu isafuriya, mbone kongeramo amazi. Nimara gushyiramo amazi nkuzuza, ndahita mbishyira ku ziko mbihe iminota 20 bibira. Nibimara kubira, ndabikuraho mbishyire ku ruhande, mbireke bihore mu gihe ntegura ibindi. Ya minota 20 yarangiye, umutobe wacu wahiye, ubu ngubu ngiye gukuramo bino bishishwa, hanyuma mutereke ku ruhande ubuhora mu gihe ntegura ibindi. Ngiye kuyungurura iyi jus, nyitereke ku ruhande, hanyuma mbone gukomezanya n'ibindi. Ubusanzwe iyo bigeze hano, jus iba yabaye tayari.
ubushobora kuba washyiramo ubuki ukongeramo nka turmeric cyangwa se ukongeramo ikindi kintu. Ku bwanjye nahisemo gushyiramo amaronji abiri ndetse n'indimu mu rwego rwo kwirinda isukari. Usibye kongerera ji uburyohe, amaronji n'indimu biraza gutuma akabara gasa neza kurushaho ndetse bikongera muri wa mutobe wacu vitamine C tuba dukeneye cyane mu gihe cyo kugira ngo imibiri yacu igire ubudahangarwa. Ibi bishishwa by'indimu n'amaronji nabyo ushobora kubyanika byamara kuma ukabisekura, warangiza ukajya ubyongera mu cyayi bigatuma icyayi cyawe kigira agahumuro keza. Ubu rero ngiye kongeramo wa mutobe w'indimu n'amaronji maze gukamura, hanyuma mvange neza mbone kubika wa mutobe wacu. Ubu ngiye kuwuvanga nkushyire mu icupa. Ubaye ari mwinshi ushobora kuwushyira mu kajerekani cyangwa se akabido, noneho ukawubika muri frigo ubaye ukunda ibintu bikonje. Ntatinze rero reka dukurikizeho umutobe wa kabiri uri buze kurimo karoti, beterave ndetse n'inanasi. Nyuma yo kubihata byombi, ubizi beterave na karoti ugomba kubirapa. Dore rero ibyo dukeneye kugira ngo dukore umutobe wa kabiri byamaze kuba tayari. Izi ni beterave ziri rape, izi ni karoti ndetse na za nanasi kare twakase tugashyira ku ruhande. Ubu ngiye kugabanyaho kuri buri kintu hano ari karoti, ari inanasi ndetse na beterave kugira ngo nze kubikoresha mu bindi bintu. Ibi mureba bisigaye ngiye kubivangira mu isafuriya imwe. Dore rero namaze kubishyira mu isafuriya. Ubu ngiye kubivanga mbone kongeramo amazi, hanyuma mbe nabishyira ku ziko mbone guteka umutobe wa kabiri. Ngiye kuwutereka ku ziko ndongera kureba ari uko wamaze kubira. Dore wa mutobe wamaze kubira. Ubu ngubu ngiye kuwuvanga neza hanyuma nkutereke ku ruhande. Ibi mureba by'umuhondo ni ukubera ikaroti twashyizemo. Kuwushyira ku ruhande ugahora biraza gutuma mbasha gukuramo biriya bikatsi. Nyuma y'akanya rero ya jus yamaze guhora, ubu ngubu ngiye kuyiyungurura kugira ngo nguremo bya bindi byose twakoresheje kugira ngo tuyikore. Kugira ngo iyi jus ibashe kuryoha kurushaho,
wongeramo isukari. Niyo mpamvu ngomba kubanza gukuramo bino bikatsi kugira ngo ntaza gushyiramo nyinshi ikagendera yose muri bya bindi bitari bugumemo. Ibi bikatsi nabyo umutobe ntiwashyizemo neza. Niyo mpamvu umuntu agomba gukaraba intoki akabikamura akawumaramo akabona kubijugunya. Nk'uko nabivuze mu kanya, ni byiza kongeramo agasukari kugira ngo iyi ji iryohe kurushaho. Uba ugomba kuyishyiramo ji igishyushye cyangwa se ikinari ku ziko kugira ngo iyo sukari nayo ishye. Gusa kubera ko mba nshaka kwirinda gukoresha isukari nyinshi, nabanje gukuramo ibikatsi, bityo rero biraza gutuma nyisubiza ku ziko kugira ngo iyi sukari nshyizemo ibashe gushya. Nyuma y'akanya rero ya sukari yahiye, ubu ji iri tayari ngiye kuyishyira ku ruhande, nyireke ihore mu gihe ndi gukora ibindi. Dore rero ibyo nabashije gukora mu gihe ya ji yari irimo guhora. Ibi byose birimo inanasi. Ni uburyo butandukanye ushobora gukoresha inanasi kandi bikaribwa mu masaha atandukanye. Dore rero za ji ebyiri twakoze mu inanasi, tukazikora mu buryo butandukanye. Imwe twayikoze mu bishishwa by'inanasi, indi ni inanasi isanzwe tukongeramo beterave na karoti. Hari ubundi buryo wakoramo ji utarinze guteka ugakoresha inanasi, beterave ndetse na karoti. Gusa ubwo buryo bwo buba bushaka yuko uyikora uwo munsi ukahita uyinywa. Iyo ushaka rero bizamara igihe, urateka ukabikora nk'uko nabigenje. Mwakoze cyane rero kubana nanjye. Ubaye uri mushya, nagusaba kwibuka gukora subscribe, gukora like, kwisangiza abandi ndetse no gukora comment kugira ngo umenye icyo mubitekerezaho. Kugira ngo video zacu nziza zizakomeze kubageraho mu buryo bwihuse, mwibuke gukanda iyo nzogera notification. Mushobora no kwandika muri comment icyo mwumva mwifuza twazabatekera ubutaha. Musigare amahoro naho ubutaha.